Ndabasuhuje, nitwa Dizzy Boy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Guys, mbazaniye amakuru meza agiye atandukanye arimo kugenda acaracara hano mu bitangazamakuru bya hano hino mu Rwanda. Guys, tugiye kurebera hamwe ku muhanzi Bwiza. Ese ni ibiki bivugwa ku muhanzi mwiza cyane w'Umunyarwanda, umwari w'Umunyarwanda Bwiza? Reka nze mbasomere amakuru yaje kuba atangazwa n'ikinyamakuru Igihe. Bwiza ni umwe mu bahanzi bafite abakunzi benshi mu karere ka Huye. Ibi yongeye kubishimangira mu gitaramo Tour du Rwanda Festival yahakoreye mu ijoro ryo kuwa 23 Gashyantare 2026. Guys, ndakwibutsa gukanda subscribe, ukande like, share, comment. Ni ibintu byiza cyane hano ku Rumuri TV 250. Turabakunda cyane. Gusa tubibutse gushimangira ko mukanda subscribe, mugakanda like, share, comment. Ni ibintu byiza biza kudufasha tukazamura channel yacu ikaba monetization mu gihe gitoya cyane. Turabura amasaha 1000 gusa kugira ngo tube monetization. Mubigizemo uruhare, mwadusharingira ino video ikagera ku bandi bantu, tukaba turimo kugwiza amakuru cyangwa se tukaba turimo kugwiza amasaha yacu. Guys, ndabakunda cyane. Abanzi nka Dizzy Boy w'Abanyarwanda ntabwo bakinshidikanyaho kubera amakuru meza cyane turimo kubazanira agiye atandukanye. Ndabakunda cyane.